Mfite nyashi, ndarahiye. Uwo ntavuze yirirwa yanitse abaho kw'ibarabara, ngo abandi bana bafite nyashi, ndarahiye. Nawe uwo navuze yirirwa yanitse akabaho kw'ibarabara. Ibaza umukobwa udafite n'ikibuno, ufite akabaho, ufite ubuguru busobanye, ufite ububoko wagira ni ubwa kiriwa nzenze, wagira ni ubwa shumureta, akaba yazisongoye, wagira ngo agiye gukuramo umuntu ijisho, akifata akumva afite n'akakanyabugore, afite umuhungu wa gatanazi, ngo ndi iki? Ngo ndi igweja? Ngo abahungu bose bo mu Rwanda ngo turi amagweja. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Reka mbanze nsome ijambo hano ritoya, hanyuma uricuza impamvu watutse umuhungu w'agatanazi. Twagiye mu Byahishuwe byeretswe ingegera, ku murongo wa mbere kugeza ku tarasi rya gatatu, baravuga ngo: "Nuko umukobwa aritumbagiza, arishungaraza, yishira imbere, ashira inda imbere, usibye ko nta n'ikibuno agira, ntacyo yari gushira imbere kuko ntacyo afite. Wagira ngo yicariye gome. Mu ishuri hari akantu bitaga gome wicaragaho, nako ntabwo bakicaragaho, wagakoreshaga uri gusiba ibintu wanditse. Rero uyu mukobwa wagira ngo yarakicariye, agatafari ke karaguruka. Dukomeze. Aba aritumbagaje, ashira inda imbere, nako sinda ni umudigi. Nuko umukobwa aritumbagiza, ajya mu itangazamakuru. Nta kindi cyari kimujyanye usibye gutuka abantu no kubandagaza. Aba aritumbagije, aravuga ngo abahungu bose b'Abanyarwanda ngo turi amagweja yegera. Yongeraho akandi kantu tujunguruje kakaduha banyama, ngo njye sinshaka umuhungu w'Umunyarwanda n'umwe kuko ni amagweja bose, ngo nshaka umuhungu wa perezida Mukulahe wa Mukulahe yagera. Niko. Rono. Iyo wifata ukumva ibinezaneza byakuzuye byo gutukana, ukavuga ati umuhungu wa gatanazi kamuhe nyina, akubwiye ngo ni ngo ni igweja, nsa n'igweja? Ndeba neza basi, uvuga ngo agakende basi. Abantu mutazi amagweja, amagweja ni ubusimba buniye indodo, ni ubusimba buniye iki? Indodo. God have mercy upon us. Kandi yaba yambaye ubukanzu bw'indodo, ngo aba yambaye amabyi y'iki? Amagweja. Jesus! Jesus! Ariko mana, shitani nayo izaterera. Mwa babyeyi mwe dufatanyije kurera aba bana, mubona tuzabashobora? Aho umwana yifata agatuka abagabo, abagogo, abagabo, abana, abakecuru, abasaza, ngo turi amagweja. Ariko mana, iri si ishyano twagushije? Umwana asigaye yifata, abo bana tuzabashobora koko? Usibye gufata umubando ukazajya ubaha ba nyina, uriya yambaye kure yamuka, wambaye kure, mba naragukubise isupana, ako gatafari utagira nako kagasubirayo nubwo kagerako. Murebe amaguru ni ibishari, utuboko ntatwo yigirira, akifata agatuka Abanyarwanda n'umuhungu wa gatanazi wibereye mu mahanga iyo, ngo turi ingegera, ngo turi amagweja. Amagweja ni wowe. God. Amagweja ni bene wanyu, amagweja ni abaguturutseho. Imbiri wenda nakwiyamye, ntuzongere no kunuka. Narakurebye, narabirebye nicecekera, ndavuga nti nyamara ashobora kuba ataratutse umuhungu wa gatanazi. Ngiye kumva neza numva ngo ni abahungu bose baturutse mu Rwanda, harimo ngo n'umuhungu wa gatanazi. Muhirimbiri hare, nta kindi nagufasha kugusengera, Imana ikaguha umugisha. Wumvishe? Mwese mufunge amaguru tumusengere. Funga ibyo byisho byawe so wamuhire mbere. Mana y'isi n'ijuru, Mana ya Burahamu na ya ngegera yawe ngo ni Simoni urutwe rw'urupongosho, hano nkuzaniye ikirego abandi batashobora. Hano ikirego cyananiye abandi bose bo ku isi uretse wowe wagishobora, cy'umukobwa wigize ingegera akadutuka twese, nawe urimo gukura umuhungu. Mana, arifata aradutuka ngo turi amagweja. Jesus! Amagweja urayazi? Ni bwa busimba bunnye indodo. Mwana wa mama, adutuka ubusimba bunnye indodo, ngo twese tunnye indodo, ngabo ku isi bose ngo b'abahungu ngo turi amagweja. Arifata, Mana, bijyana mu itangazamakuru ya cya kigabo cy'igitangazamakuru nacyo gifite urupara nk'urwa Simoni. Ariko Mana, turamukweretse umusange umurebe uriya mukobwa wigize ingegera agatuka Abanyarwanda bose. Umumeneho ya mavuta yawe yayanda ashishimura ibyaha n'ubugegera, uyamusukeho, ubuhirimbiri bwose bumurimo bumuveho. Nicyo tugusaba, tunasabira uriya muhirimbiri ngo nigisha Jesus! umuhe kwerekwa, yerekwe kiriya cyaha kivemo cyo gutukana. Mana, nubwo kijya nukana, ariko jyewe urabizi sinjye nukana ngo ndengere ngo mvuge amagweja, ariko irangegera ni igweja. Umuntu wifata agatuka Abanyarwanda bose ngo ni amagweja, we ni iki? Irembere, Mana, haleluya. Ngo abandi bana bafite nyashi, ndarahiye, naho uwo navuze yirirwa yanitse akabaho kw'ibarabara, ngo turi amagwejara ajyara. Aso wabivuze we nabanze yire akabuno ntako. Jesus! Ukuboko ni uduhirimbiri, ubuguru ni ububaho. Ayiga data, ase mama wadututse nguhereye, njya mbareka nanjye n'ubundi ntabwo njya nivanga mu bintu, ariko ingegera yagerageje gutuka umuhungu wa Gatanazi ngo ni igweja, aho kagwa mu nduba we, umusaya mu byatsi we bite birimo injejenge. Wangegera we, uratwita amagweja, waratubyaye. Washaka ngo umuhungu ngo wa perezida wamukulahe, wamukulahe wangegera we. Ayiga data, ase abantu barifuza n'imbwebwe zikifuza mama. N'umuhungu w'umukarani ukaba uzamubona muherembe ututse abantu, uragira urabwera bweje ngo abasore bose bo mu Rwanda bose n'umuhungu wa Gatanazi ngo turi amagweje. Ejuke muri Nyabarongo muhirimbiri. Nazanye isupa n'ubundi ni uko mbaye kure mba ngukubise isupa n'ako gatafari kawe katariho kagasubirayo. Uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika. Umunsi uracyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba amaze guteka igatata we, mbega isoko! Zigira muri Edeni, kandi Edeni yaravumwe. Mbo mwe muretse mbanze mamamaze, muretse mbanze namamaze. Ushaka kugura umupira wa ka kajwi, urafungura TikTok yawe, dore hanyuma hariya hasi murabona link ngiyo hasi, uhakande. Hanyuma numara kuhakanda, ukande hano kuri open. Uri kumva ngegera we? Dore ngiyi imipira, dore ngiyi imipira, dore ngiyi imipira, dore na pochette, dore n'undi mupira, dore nguyu. Ushaka kugura uyu mupira, ushaka kugura uyu mupira, dore uraza ukawukandaho gutya uri muri Amerika, hanyuma ukareba imbere, dore imbere, dore n'inyuma ukuntu hameze. Ngiyi imipira, dore ukuntu uzaba umeze, ni uko uzaba umeze, murebe neza. Hanyuma ugahitamo size yawe hano hasi, niba wambara hagati, ugakanda hano handitse ngo kuri add to cart. Wamara kuhakanda, ugakanda hano kuri go to check out. Abantu bo muri Amerika murabizi, urashyiramo amazina yawe na nimero zawe na aderese. Ni iminsi 4 gusa, umupira ukaba ugeze gute? Urahageze. No kuri Instagram ni uko uzajya ubigenza. Muri hangana ndi kwihuta hano, dore kuri Instagram naho hari link, urahakanda. Ngiyo link yanditse ngo kanda hano ugure umupira. Sawa rero, mujye kuyigura. Ukuntu izajya iza, akambibereka ukuntu umupira uzajya uza umeze. Ya mipira nuko izajya iza, imipira kakajwi nuko izajya iza, dore izajya izipfunyitse mu kantu, ariko nuko izajya iza imeze uzajya. Hanyuma dore nguyu umupira. Mwabonye, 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 mwabonye? Nguyu umupira, nguyu. Oh. Dore n'inyuma ukuntu hameze. Mwabonye? Dore mwabonye? Ngaho reba aho hasi muri comment, urabonamo link, uyikandeho ugure uwawe. Mu Rwanda tuzabizana ejo bundi, muri Amerika niho uri hose. Ibintu byo gutukana, ukirirwa ubwera bwera ubwera bwera ubwera bwera ubwera bwejo ubwejo ubwejura, n'abahungu bose ngo ni ububwesha, n'abahungu bose ngo ni ubugegera, ni ubugegera. Mwirimbire uriya wambaye kure, nakabaye narateze imodoka cyangwa moto nkagusanga aho mu Rwanda, nkagushyira kuri tudurwa, nkakumanikisha amaguru, kubita ukabwajura, kubita ukabwajura, kubita ukabwajura, byajyara. Maze bene ubukobwa babutuka abahungu, niba usanga nimugoroba buhise buhamagara inaha ngo: "Allô chéri," ngo: "Uraho," ngo: "Umva," ngo: "Wanyureza amadolari," ngo: "Nkajya kwisukisha agasuki ubugegera bwose ufite ukaba muzima." Byajyara. Ugasanga kiriwe kamutuka ngo ni igweja. Naho mubera ibigegera abantu uri muri Amerika, umukobwa agututse ngo uri igweja, umwohereje amafaranga ngo ajye kugongera ubugegera. Abahungu bari muri Amerika, namwe mugabanye ubuwerewere bwo kohereza amafaranga aho mubonye. Ntabwo mujye mwohereza amafaranga ku bakobwa bazima. Abakobwa batukana kuriya mujye mubareka, ziriya ni ingegera. Umuntu utuka umuntu ngo ni igweja, urumva aba asigaje iki? Si aba asigaje kuguha nyoko? Kuguha nyoko se byamunanira yakwise igweja? Never, no. Murekane n'ubugegera. Hanyuma ikintu nsigaje kimwe ni ukugira ute? Ni ukubwira ingegera nanjye zo mu Rwanda zose, twimuke ku yindi paje. Tugarutse ku yindi paje yo mu byahishuwe n'ingegera, bigahishurwa n'umuyobozi mukuru wazo Kakajwi, haranditse ngo: "Abanyarwanda mwese aho muri, Kakajwi bagarutseho, namwe mufite ubugegera bwinshi." Kwirirwa muvuga ngo Abanyamerika ngo babima amafaranga, ngo twarakennye, ngo turi imihirimbiri, ngo nta mafaranga dutanga. Turamaze, turamaze. Hano muri Amerika bararuha cyane. Usanga umuntu avuye muri kampani, ugasanga aje ari guhenereza, ameze nk'agahene kaburaye, akaza ari gupfuneka, ururimi ruri ku mugongo, akaza agateterera mu buriri, ingegere igahita ngo mva ngo chéri, ngo ari kuba nabi, ngo kutama, gahabwa induba. Umuntu avuye yahenereje, avuye akagongo kacikaguritse, ngaho bari kumukandira ngo yishyure ibishingwe, bari kumukomangira ngo yishyure inzu, ukamubwerejagura ngo mva ngo waranganye. Umva, mujye mugabanya ubugegera. Baba barushe, baba babaye nk'ubuhirimbiri, bava gukora, ugasanga neza neza ukagira ngo yakubiswe n'inkuba ya saa 8, akaza yinjira mu buriri, nta no kwitera amazi, nta no kurya. Hanyuma ukandika ama message nk'igihumbi, wumva ngo waranyaze, ngo njyewe. Pfu! Muhirimbiri gusa, gahambirwe. Ah! Ngo waranyanze, ngo ugenda kwanga, ni ukuri kw'Imana, ngo urangana, ngo amafaranga usigaye uyashira he, ngo ubu inzara zanjye ngo zabaye nk'iz'imihirimbiri. Ziramaze, ziramaze. Mujye mubareka babanze baruhuke. Ariko nabo simbavuyeho, namwe mujye mutanga amafaranga. Mujye mutanga amafaranga nimuyabona, mujye mutanga amafaranga. Abantu bari mu Rwanda baba bashonje, mujye muyabaha. Nanjye murabizi njya mbaha, umuhungu wa Gatanazi njya mbaha mu Rwanda, nkaboherereza nibura ngo akagurube kanjye kabone umutekano, nkakagurira ibyo kurya, nkakagurira ibyo kunywa, kaga koko kanjye nako nkakoherereza ibyo karya, imihirimbiri tuziranye nkayiyoherereza. Ariko namwe mujye mutwubahiriza, mujye mutworohereza. Ariko umuntu wifata akatwita amagweja we nta n'igiceri cy'ijana akwiye. Reka, gakeneye ngo umuhungu wa perezida. Wamukurahe? Wamukurahe? Ni umumotari kutazamubona, n'uwumu ntuza kutazamubona, uzamukurahe? Hanyuma tuvuye muri ubwo bugegera bwa Ayisha n'ubuhirimbiri bwe, hari akantu nagiye kureba kuri YouTube, numva nshaka guseka ariko biranambabaza. Reka dutangire tukarebe. Ni mayibobo zabaga mu mihanda, niba zigihari ntabwo mbizi, niba zarahavuye, niba zigihari ariko tuzabimenya. Ariko ni ibintu bimaze imyaka myinshi. Ntabwo twamenya ngo barahageze cyangwa ntabwo bagize gute, ntabwo bahageze. Bo rero reka tugire gute? Reka mbishireho twumve izi mayibobo, twumve niba zikiri no niziba zikiri mu muhanda tuzazifasha, izi ziba zaravuye ariko nta wabimenya. Kamwe niyumve, njye nicumbiye nshaka guseka, nimwumva ndi guseka ngo nimugire n'ikindi kindi. Kadutangire rero tuzumve. Hey. Reka tubumve, tubumve izi ngegera zari ziri ingegera nyine, ziramaze zari ingegera, katuzumve. Bose aravuze ngo bazanema. Aka kana ka mbere niko kajya kansetsa. Ibaza umubyeyi nyina yarakabwiye ngo nzagutema, gahita kava mu nzu karigendera akajya ngo kuki ku mihanda. Muraje murabyumva. Turimo. Turimo basiko. Basiko ni ibiki se none nongeye ko nanabizi? Jean de Dieu muravukana we na Didier. Akareka. Ibiganiro bigiye bitandukanye aho muri mu mpande z'isi. Twongeye kubasuhuza, nizere ko mumeze neza abakurikiye kino kiganiro. Murabona amashusho ari hano imbere yanyu, ni ba bana mumenyereye bakunze kuba ku Mundebera abo mihanda bana? cyangwa Mureba abo bana bari dore nk'aka kana ni ukuri kw'Imana. None aka ngaka niko kari kunsetsa, niko uyu mwana aragiye aba imbobo neza, aragenda urumogi rumwinjiramo neza, na biriya bintu bakurura biragenda bimwinjiramo neza. Muretse muraje mwumva arababaje ni ukuri kw'Imana. Abana abenshi bakunda kwita marine, ni abana nabashije kwegera kuko urabona ubuzima barimo ntabwo ari ubuzima bwiza. Ni abana nabashije kwegera nganira nabo, umva bimwe mu bibazo bagiye bafite. Nawe niba uri umuntu ubona iki kiganiro ukaba wumva hari icyo wafasha, wabafasha cyangwa ukaba ari aho wamukura cyangwa ukagera aho umugeza, nawe wagira icyo utanga mu bufasha bwawe. Reka tuganire n'uwa mbere. Musore, bakwita ngo iki wowe? Ntawiha Jean de Dieu. Bakwita Ntawiha Jean de Dieu. Ntawiha Jean de Dieu, niba waravuye mu mihanda komera. Mu rugo ni hehe? Nta mu rugo ngira njyewe. Nta mu rugo ugira. Ibaza umwana ungana gutya ko nta mu rugo agira, imagine. Ni ukuvuga ngo wibera ku muhanda. Nibera ku muhanda. Ese nta babyeyi ugira? Ababyeyi baranyitakanye, papa ngirane bamwita Singira nk'abashake, nawe nagwa nyine. Ariko nk'umubyeyi wifata akitakana umwana, nyina akifata ati umwana si uwanjye, ese akifata umwana si uwanjye, umwana akigira mu mihanda, uwo mubyeyi ntaba ari ingegera? Mumfashe kuvuga, uwo mubyeyi ntabwo aba ari ingegera ni ukuri kw'Imana? Mumbwire namwe. Singira nk'abo Jacques, none usuze ahantu aba? Ntabwo nzi aho aba, iyo bamuhamagaye arabeshya, ntabwo ndi muri leta, baramushatse baramubuze. Hanyuma mama we? Mama we ntabwo muzi. Mama we ntabwo muzi. Ni ukuvuga ngo uvuka se wenda nk'aho waciriye ubwenge, wisanze uri ku muhanda cyangwa hari famille wabagamo mbere? Famille nabagamo. Biza kugenda biteye. Ariyo twaje gutana. Niyo mwaje gutana. Ese byagenze bite kugira ngo mutane? Byagenze kuba ku kibazo cy'umuryango. Ni byari ikibazo cy'umuryango. Mbega muri make ntabwo ushaka kubishyira hanze. Hanyuma bakwita ngo iki? Njyewe nitwa Shimimana Adrien. Shimimana Adrien. Shimimana Adrien. Tugeze ku mwana wa kabiri. Uyu mwana wa kabiri we ndi kubona nawe asa n'umwana, ndabona asa n'umwana gake, katwumve nawe ibyo avuga. Shimimana Adrien, amakuru yawe? Ni mabi. Ni mabi? None se kuki Ibaze kukubaza ngo amakuru yawe ni maki, ngo ni mabi. Ibaze nawe babikubajije. Abo bana barambabaje. Umwanzuro wo kuza kuba ku muhanda ni ukubera iki? Mama wanjye yarapfuye, papa aradutarigendera, uwo papa ashatse nawe ahita amuta, ubwo bahita baduta nabo barigendera, nabo barigendera bayobozi. Ni ukuvuga ngo papa wawe yaragutaye ukiri mutoya. Ese mu rugo ni hehe? Mu rugo ni mu Mutara. Mu rugo ni mu Mutara, hagana hehe? Umugabo wataye umwana, nyina wataye umwana, mwese muri mirimbiri. Nta muzima mubarimo. Mwanjye Ni hariya Memori. Memori. None se nta bandi bavandimwe ugira? Ndabafite. Baba hehe? Hariya mu Bakara. Mu Bakara. Ese abo bavandimwe bawe ntabwo bazi ko se kuba ku muhanda? Ntabwo simbizi niba babizi. None se kuki utagenda ngo begere, wenda uve mu buzima bwo ku muhanda, dore ko atari na bwiza, wegere abavandimwe bagufasha? Abavandimwe banjye ni batoya, ariko umukuru urimo aba mu Bugande yarashatse. Yarashatse. Mwegere aha ngaha tuganire nawe, garuka aha ngaha ntabwo turasoza ikiganiro. Ni ukuvuga ngo umukuru barimo yarashatse aba Uganda. None se ubuzima bwo ku muhanda ubona bumeze bute? Njyewe ukuntu mba mbibona, Mba mbona uwanyijyanira iwabo mwiberayo, nakwigumirayo natavayo. Ntago wavayo. None se uva mu rugo wigeze wigaho, cyangwa hari amashuri make wigeze ukanda, cyangwa nta nubwo wigeze ujya mu ishuri? Ntabwo nigeze njya mu ishuri. Ni ukuvuga ngo nta shuri na rimwe urigamo? Yewe. Hanyuma nawe nigeze kubaza. Ibaza umwana nk'uyu nguyu uba ufite inzozi zo kwibera umuperezida, uba ufite inzozi zo kwibera umuntu ukomeye, ugasanga ababyeyi baramutaye, umwana yahise yigira mu mihanda, ubwo nta shuri, nta ki. Ibaza umwana ungana gutya, nta shuri, nta buzima afite, buzima nta ki. Ubu si uyu nguyu ku mana yanjye. Hari amashuri waba warigeze wiga, cyangwa se wigeze ugera mu ishuri? Njye narize. Wize ugarukira? Nagerageje kwiga, ngerageza uko nshoboye ndiga. Hanyuma wagarukiye mu wa kangahe? Mu wa kane. Mu wa kane primaire. None se we bakwita ngo iki se kandi? Nitwa Nyaruguru Jean Jodiye. Witwa Nyandwi Jean Dodi. Aka kana niko kari kunsetsa, niko kari kunsetsa cyane. Uretse muraje mu ibintu by'ibiyobyabwenge bwarabyaye bikajya mu mutwe, ku buryo gasigaye kavuga kari gudedemanga, ukabona ntabwo ibintu kari ari byo, ukabona gafite ubwoba, ni agasirikare, ukabona karakamiritse. Aka kana karumye, ni ukuri kw'Imana. Dore wowe uracyari n'umwana. None se we mu rugo ni hehe? Muri Nyarugenge. Muri Nyarugenge. Ufite ababyeyi se? Iyi. Baba hehe se? Haba hari ama Kigali. Umwana afite igituruturu. Kigali. None se kuki utabana n'ababyeyi ukaza kwibera ku muhanda? Cyangwa se aravuze ngo bazanema. Ngo baza Ntabwo bishekeje, ariko biranababaje. Ibaza umwana cya bitutu mwirirwa mushyira ku bana, ngo ndagutema, ndakuvanamo amaguru, ngo ndaguha nyoko. Ibyo bigatuma umwana yumva koko muzabikora, kandi koko buriya hari igihe uba utazabikora, ari ukumukanga, wenda yakurakaje, ugasanga urabivuze, umwana agahita yigira mu mihanda kubera ubugegera mwamuhereza abana sikeye. Gutema bakuziza iki se kandi? Ntabwo mbizi. Ari ababyeyi bawe? Shaka. Urumva ni kwa kundi umubyeyi avuga wenda umwana yamurakaje. Tubwize ukuri ikintu bashaka kuzagutemera. Ntabwo mbizi. Ese ubwo wari umubyeyi watema umwana wawe? Ntabwo mbizi. Okay, none ubabaze kuri za kamera, ubabaze ati kubera iki ubundi mwe mushaka kuntema kandi muri ababyeyi mwambyaye? Ese wishimiye ubuzima ubaye hano ku muhanda? Ntabwo mbwishimiye. Ababyeyi bawe babita ngo iki? Umwe amwita Nyiraminani Marie Chantal. Umugabo? Nyiramunani Marie Chantal. Uyu mwana wawe kandi iyi video ngo imaze imyaka ingahe? Imaze imyaka 3. Umwana yarahanakuze. Gakorere Celestine. Ni ababyeyi bawe neza urabizi? Eee. Nibo bakwibwirwa ngo bazagutema? Njye mama yarambwiye ngo azanema. Mama nakubwiye ngo azagutema. Hanyuma papa? Papa ni umunyerondo. Ni umunyerondo. Hanyuma se we yabona ubaye mu buzima bwo kuba ku muhanda, we nta kintu abikoraho, nta kintu, nta nubwo ageze no kukuranga wenda kuganiriza gusubize mu rugo? Abavuga ngo azanjyana ku kagari bamfunge. Ibyo gusa cyashana nawe warabananiye. Ntabwo nabananiye. Nose wari umunyeshuri wiga? Nari ndi umunyeshuri. Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatatu. Hanyuma uza gufata umwanzuro wo kuza ku muhanda, byagenze bite kugira ubufata? Nabonaga mukuru wanjye mfite amafaranga, nanjye ndaza kubatora. Nawe uza kuyatora. Uwo niwo mwanzuro wafashe? Wabonaga mukuru afite amafaranga uza kuyatora. Uza kuyatora he? Mu muhanda. Se mukuru wawe yari yataye mu muhanda? Iyi. Se bibaho? Katurekere hano kugira ngo bataza kuma mama kubera ibi bigegera bwabo. Bo abo bana nk'uko mubibonye, abenshi bagiye ku mihanda bitewe n'iki? Bitewe n'amakimbirane y'ababyeyi babo. Nambura agasapo neza mbahe banyoka ababyeyi babo. Bo abo babyeyi abo bana bagiye hanze kubera ubugegera bw'ababyeyi babo, kubera ibyo ababyeyi babo baba bafite, amakimbirane yo kw'abana, kuba ababyeyi bajya barwana, umwana wenda akabona biri kumubangamira, cyangwa umwana akabona wenda bari kumwirukana, agahita yigendera mu mihanda. Nta handi hantu wajya. Nawe wajya he? Mbo rero icyo nabwira ababyeyi, nyabuneka mujye mubwira abana banyu neza, kuko wumvisha uriya mwana ko nyina yavuze ngo aramwica cyangwa aramutema, umwana agahita yigurukira avuga ati cyane koko umwana atekereza nk'abana. Mbo nibyo ashaka kubabwira. Iyo ngegera yadututse yo nayihaye nyina, byabaye. Ikindi, nkuko muri kubona, nambaye agapira k'umuhungu wanjye ka Kajwi. Mwabonye, mujye kukagura, mba nashize link aho hasi kugira ngo ujye kukagura ukambara. Abantu muri Amerika, ahantu hose kakugeraho, no mu Rwanda ngiye kubishyiraho ejo bundi kabagereho mwese. Bo mwakoze kureba iyi video, mujye mukomeza munkurikirane, mukore subscribe. 100,000 tugiye kubyuzuza kugira ngo ubugegera tukomeze tubuce mu gihugu, komeze tubuce mu gihugu. Yego. Bo. Mukore subscribe rero cyangwa mubyihorere, simbategeka. Hanyuma Imana ibahe umugisha, Imana ibahe ba nyoko, tuzaburana ubutaha. Uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika. Umunsi uracyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba, amaze guteka ikatata we, mbega isoko.